gukurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri radio Urumuri, amakuru y'impande nye zisi yose, amakuru acukumbuye, amakuru yuzuye ubusesenguzi, nta handi wayasanga uretse kuri radio Urumuri. Juti mwumva radio Urumuri ndabasuhuje ngewe Celestine Sebahire ugiye kubagezaho amakuru mu Kinyarwanda yo kuri uyu mugoroba wo kuwa kabiri tariki ya 24 Nzeri mwaka wa 2019. Dore rero ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Ubwicanyi bukomeje kuba ikintu kimenyerewe mu Rwanda. Umugore wari waje gusura abarwayi amusanze yapfiriye mu bitaro bya Ruhengeri Rwamagana. Umusore yarasiwe mu rugo rw'umuturage arimo kugerageza gucukura inzu. Mu karere ka Rusizi ngo haba harongeye kumvikana urusaku rw'amasasu hafi y'ikigo cy'ingabo z'u Rwanda. David Himbara wabaye umujyanama wa Perezida Paul Kagame arahamya ko uyu muyobozi akubita abafasha be ba hafi. Urukiko rw'ikirenga rwo mu Bwongereza rwemeje ko Boris Johnson yarenze ku mategeko ahagarika inteko ishinga amategeko. Rero ayo makuru ku buryo burambuye. Ubwicanyi bukomeje guca ibintu mu Rwanda. Nk'uko hashize iminsi Radio Urumuri bagezaho, ikibazo cy'ubwicanyi mu Rwanda kiragenda kirushaho gukaza umurego. Gusa igiteye impungenge ni uko bumwe muri ubu bwicanyi bukorerwa abatavuga rumwe n'umutegetsi uyobowe na FPR. Urugero rwa hafi nubwo umuhuzabikorwa wa FDW Inkingi Ishyaka ritaremerwa gukora ku mugaragaro mu Rwanda warayishwe atewe ibyuma. Nk'uko byemezwa na perezidante wa FDW Inkingi Bwana Sylvio Nzahumuremyi, wari umuhuzabikorwa w'ishyaka ku rwego rw'igihugu, yishwe mu ijoro ryakeye atewe ibyuma n'abantu babiri bamusanze aho yakoreraga hagana saa mbiri z'ijoro ry'ejo ku wa mbere. Aho akaba ari mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda aho yakoreraga mu Centre de Sante ya Shyogwe. Madame Victoire Ingabire avuga ko abantu bishatse aho umuremyi baje kuri moto bamutera ibyuma baramwica barongera burira moto barigendera. Nimwumve uko yabibwiye Thomas Kamirindi wa Radio Ijwi rya Amerika. Nibyo aho umuremyi Sylvio wari korodonateri w'ishyaka rya FDW Inkingi bamaze kumwica mu kanya bamusanze muri kantine ye yari hafi y'ibitaro bya Muhanga bamuteragura ibyuma. N'abantu babiri baje kuri moto. Nta bantu bari bahari. None se ubwo nta bantu bari bahari babibonye ngo batabare cyangwa bavuze induru? Niyo abantu babahari se iyabo bicanyi bateye wagize ngo hari utabara. Ariko icyo cy'Abanyarwanda ni uko badakangwa n'abo bicanyi badashaka kunyamura icumu. Uko niba atari wowe bishe uyu munsi cyangwa mu muryango wawe ejo nawe bazakugeraho. Ntabavumije gusaba Abanyarwanda gushika ubwoba. Abo bicanyi akaba aribwo abaribo bavanwa mu nzira ntibakomeze kuvutsa Abanyarwanda ubuzima. Ubwo rero murakeka yuko Sylvio Dusabumuremyi azize ko ari umunyapolitiki uri mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi? Nta no gushidikanya ku gihari rwose, nta gushidikanya ku gihari, kuko umuntu wese icyo amaze kubona ni uko kuva nafungurwa, umuntu wese wo mu ishyaka rya FDI mpa inshingano nta kindi bakora usibye gutabamwica. Ibyo rero bikaba bimeze nk'igihe nari muri gereza nabwo nigeze guhabwa akato, namaze imyaka 5 yose mfungiye mu kato nta muntu mvugana nawe. N'uyu munsi nubwo byitwa ko nafunguye bikaba bigaragara ko hari nko kugira ngo mbe mu kato, ariko muri iyo myaka 5 nari maze ntabwo nasaze kubera ko nabaga njyenyine. N'ubundi nshobora kuba njyenyine kandi ubuzima bugakomeza, ariko icyo nsaba bicanyi mbona muri cumi, kuko ibyo ntabwo ari gukunda u Rwanda. Barimo barahekura u Rwanda batekereza ko ari ingabire mu bahima, ariko barahekura u Rwanda ingona muri cumi. Bareka Abanyarwanda tubane mu mahoro. Nta kintu cy'umwihariko se mwabwira umuryango wa Dusabumuremyi muri iki gihe? Nibyo ndabwo madamu turashaka kuvugana, ariko mugeze kuvugana n'abandi b'umuryango we. Icyo nababwira ni ukubihanganisha, ni ukwihangana. Sylvio yari umuntu w'umugabo, yari umuntu w'intwari, yaranabizi. Twari kumwe kuwa gatandatu, twari kumwe hano, yarabizi neza ko nawe ashobora kugerwaho. Ni umuntu ahoraga yiteguye, nyuma ya Nseri, nyuma ya Eugene,
yatekerezaga akavuga ati birashoboka ko nibishobora gukurikiraho rero ndikunda kumeza umuryango we umudamu we twadanzwe tubiri asize ngakomeza aho umuryango we ngakomeza ababyeyi be bose bihangana ndagira ngo mbwire n'aba muri akademiki bihangane bakomere ntibatweterwe ubwoba n'abo bicanye ntabwo ikibi kigomba kuganza icyiza mu gihugu cyacu ntitugomba kubyemera none se ubu ngubu mwamenya nimba hari ankete polisi yatangiye gukora ibirebana na ankete mujye mubibaza aho bireba kuko abo bumaze kwica nta na kimwe baratugaragariza ntabwo rero ibyo ngibyo rwose bigirirwa mbishyiramo n'imbaraga kuko nzi ko nta gikorwa ntabwo rero ibyo binshyira ishati mu gitondo turazinduka tujya mu rubanza kuko dufite urubanza rw'abavandimwe n'abandi bafunzwe muri FBI turakomeza nk'uko ubuzima bukomeza urugamba ni urugamba umwaragwa abandi bagakomeza kugeza tugeze ku ntsinzi madame Victoire Ingabire umuhoza presidente w'ishyaka FDL Inkingi ndabashimiye cyane yego namwe murakoze urupfu rw'uyu mu Rwanda shyaka rubaye nyuma yaho perezida Paul Kagame yari amaze iminsi mike avugiye mu nama ya biro y'umuryango wa FPR akoresheje imvugo abantu benshi batavuzeho rumwe ko batavuga rumwe na FPR bashobora guhana kaga nubwo atavuze ku mugaragaro ako kaga kariko gusa wumvaga ubwo yavugaga harimo na madame Victoire Ingabire kuko arimo perezida yari amaze iminsi ahaye imbabazi bagafungurwa tumwumve hari n'ababandi hano njya mbona hari aba bantu nagiriye imbabazi bari bafunze bazanye intuza n'ubu njya mbabona bari hanze aha busakuza buriya urabwihorera nta batazakuza bazajya kugwa handi ntabwo bangwaho gihe bariya bereke no kudutesha umwanya wo gukomeza gutera imbere mu majyambere dukwiriye kuba tugeraho tuzabana nabo dutyo tubihorere ntabwo twabahindura ngo babe bazima kurusha uko bari ariko nta n'icyo badutwara urabihorera bagahera hagati aho ngaho bakazahitamo kujyana n'abandi cyangwa se gukomeza uko bameze madame Victoire Ingabire avuga ko uyu studio Nzabumuremyi yari afashe runini mu ishyaka rye kuko nyuma yo gufungwa kw'abayobozi ba FDL Inkingi mu myaka ishize ariwe wasigaye ahuza ibikorwa by'ishyaka yabwiye BBC n'igihe nanjye nari ntarafungwa niwe wasigaye ahuza ibikorwa by'ishyaka ngo barwanashyaka badasigara bonyine n'ubu nibyo akoraga afashe ishyaka kwiyubaka Nzabumuremyi asize umugore n'abana babiri batoya twabikubitsa kandi ko kwibasirwa kw'abayoboke cyangwa abayobozi b'iri shyaka atari ibya none kuko madame Victoire Ingabire avuga aho agira ati ntabwo ari bishyashya muri FDL tumaze kumenyera ko bica abantu bacu ko abantu bacu baburirwa irengero tubona ari ibikorwa byo kudutera ubwoba ngo tudashinga ishyaka ryacu aha twakwibutsa ko hashize amezi abiri gusa witwa Eugene Ndereyimana wari uhagarariye ishyaka FDL Inkingi mu burasirazuba bw'u Rwanda aburirwa irengero ubwo yari agiye mu bikorwa by'iri shyaka mu karere ka Nyagatare mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka Anselme Mutuyimana wari umuvugizi wa FDL Inkingi yaburiwe irengero nyuma umurambo we utorwa mu ishyamba rya Gishwati mu burengerazuba bw'u Rwanda mu kwezi kwa cumi kandi umwaka ushize urwego rw'amagereza mu Rwanda rwatangaje ko Boniface Twagirimana wari umuyobozi wungirije wa FDL Inkingi yatorotse gereza ya Mpanga ishyaka FDL Inkingi ariko ryo rivuga ko Twagirimana atatorotse gereza ahubwo ashobora kuba yarishwe kuko atigeze yongera kuboneka kugeza ubu iri shyaka rivuga ko mu mwaka w'2016 Habarugira Jean Damascene wari uhagarariye mu ntara y'Iburasirazuba yitabye umuntu wari umuhamagaye nyuma babona umurambo we bamwishe madame Victoire Ingabire yemeza ko iryo totezwa rikorerwa ishyaka rye rizabaca intege akaba yabwiye BBC ko intego yabo ari uko abanyarwanda bagira ubwisanzure mu gihugu cyabo ubukenye nk'ubu bwagarara yagize ati uyu ni umugambi mwiza dufite kandi ntabwo tuzawutezukaho ibyo bakora byose bitaze guduca intege na busa mu kurangiza iyi nkuru twabwira ko ibinyujije ku rubuga rwayo rwa Twitter RIB arirwo rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha yatangaje ko yataye muri yombi abantu babiri bakekwaho kugira uruhare mu iyicwa rya Sidio Nzabumuremyi urwego rukaba runemeza ko amaperereza agikomeje kugira ngo hamenyekane icyatumye umuntu yicwa iyi mwumva ni radiyo y'umuntu radiyo ya sosiyete sivile ivugira ku murongo wa interineti
umugore wari waje gusura abarwayi bamusanze yapfiye mu bitaro bya Ruhengeri. Tugira kubwicanye umaze gusa nk'ubwamenyerewe mu Rwanda. Amakubyesha umuseke aravuga ko ahagana saa 11 n'igice za mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri rya 24 nzeri. Abakozi bo mu bitaro bya Ruhengeri biri mu murenge wa Muhoza basanze umurambo w'umubyeyi uri hafi y'ubusitani bw'ibyo bitaro. Nyakwigendera uwo witwaga Clementine Mukandori akomoka mu murenge wa Nkotsi mu karere ka Musanze, akaba yari afite imyaka 22 y'amavuko, akaba kandi yarahetse umwana w'imyaka 2. Umuyobozi w'ibitaro bya Ruhengeri Dr. Philibert Muhire yatangaje ko uwo mubyeyi yari yaraye mu bitaro aho yari yaje gusura abarwaza, ndetse ngo mu gitondo hari abari bamubonye agendagenda mu kigo. Cyakora umwana yarahetse we nta kibazo yagize, gusa ariko yumvikana ko abaye imfubyi akiri muto. I Rwamagana naho haravugwa umusore warashwe n'inzego z'umutekano ngo arimo kugerageza gucukura inzu. Indi mu bijyanye n'iyicwa ry'abantu mu buryo bunyuranyije n'amategeko ni iyo umusore wari mu kigero cy'imyaka iri hagati ya 23 warashwe n'inzego z'umutekano akekwaho kwiba. Kuko rero hagana mu masaha 8 z'ijoro kuri uyu wa kabiri tariki ya 24 nzeri 2019 nibwo abantu babiri baguwe gituma bacukura inzu y'umuturage w'umudugudu wa Purage, akagari ka Nyarusange, umurenge wa Muhazi. Noneho inzego z'umutekano zirimo polisi n'abanyerondo zitabajwe zihita zirasa umwe muri bo ahita yitaba Imana, undi aratoroka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhazi akaba yabwiye ukwezi dukesha inkuru ko umurambo warashwe wajyanywe mu bitaro bya Rwamagana. Gitifu wa Muhazi we yemeza ko uwo musore warashwe atari umuturage w'umurenge wa Muhazi, ndetse ko ngo nta nubwo bari basanzwe bamuzi muri ako gace. Mu karere ka Rusizi ngo haba harongeye kumvikana urusaku rw'amasasu hafi y'ikigo cy'ingabo z'u Rwanda. Hari ukozi ikesha ikinyamakuru Veritas Info aremeza ko radiyo y'abaturage ya Rusizi, ndetse ayo makuru akaba ashimangirwa n'umwe mu basomyi b'icyo kinyamakuru uri muri ako karere, ngo yemeza ko ku mugoroba wo ku cyumweru tariki ya 22 z'ukwa 9 2019 mu masaha ya 3:00 z'umugoroba abasirikare b'inkotanyi RDF barwanye n'abantu bitwaje intwaro bataramenyekana. Imirwano ikaba yarabereye aho bita ku cyapa umurenge wa Nyakarenzo Icyangugu. Nk'uko amakuru yatanzwe na radiyo y'abaturage ya Rusizi abivuga, imirwano ngo yabereye hafi y'inkambi y'abasirikare ba RDF bakambitse ku cyapa ku murenge wa Nyakarenzo. Imirwano ngo yatangijwe n'abantu bitwaje intwaro batazwi barashe ikamyo yo mu bwoko bwa Scania yari ku cyapa hafi y'inkambi y'abasirikare b'inkotanyi muri uwo murenge. Iyi nkuru radiyo Urumuri irimo kuyikurikiranira hafi, ariko ibi biravugwa mu gihe ku itariki ya 14 nzeri Perezida Kagame ari mu nama ya biro y'umuryango wa FPR yari yemeje ko nta wakongera kwikorereza ingabo za RDF ngo abiruhonoke. Mureke twumve uko yabivuze. Nibande b'abanyamasheke ariko hano sintoki hejuru nyamasheke ariko zikora ibyo undi ninde ntabona b'abanyamasheke. Nyamasheke mu minsi yashize hari abantu bateyeyo, sibyo? Buriya ngo bashakaga iki? Murabizi muzi abantu bateyeyo bavuye hakurya no hakuno bavuge ko bashakaga iki? Bashaka iki? Ariko rwose twari twabararitse, turababwira ngo ibyo mutekereza gukora n'ubwo ndabwira n'abandi bakibitekereza, uwinjiye afite imigambi mibi afitiye u Rwanda ntasohoka. Rero bashakaga kuduhinyuza, ariko nimumbwire uwasohotse. Bamuri iki ndabeshye? Mfite umwenda wo kuzaza gusura abantu bo muri kariya karere n'ahandi mfitanye imbibi, kubera ko abaturage bo ni imfura. Abaturage banze kubijyamo rwose ba
maze RDF RDF murayizi irabatoragura buri wese n'umwe ba baraye ijoro n'amanywa ariko uwasigaye muzamumbwira ariko biriya byari byoroshye n'ibirenze biriya niko byagenda kandi si ngombwa ko tugomba gutanga ubuhamya tugomba gutanga proof kubari hanze cyangwa kubafite imigambi mibi ngo tubanze tubereke urugero singombwa ubundi biriya urabibana gusuka ufite ubwo bushobozi butari ngombwa kubukoresha nicyo tubugirira ubundi RDF ifite ubushobozi ariko itagomba gukoresha ariko yakoresha igihe byabaye ngombwa byaba kuri bariya no kubarenze bariya inshuro zinga buriya rwose ubureba n'ababa ariko birenze ibyo ntabwo ubushobozi ari ibikoresho cyangwa ari iki gusa ubushobozi ni n'ubushake ubushake dufite bushyigikiwe n'ubwo bushobozi bwo kugira ngo dukemure ikibazo cyahungabanya igihugu cyacu ntibugire uko bungana rwose n'abajya baducokoza duturanye nabo kandi barabizi rwose ntabwo ari ngombwa ko twabikoresha kuko bidusubiza inyuma bikatubuza amajyambere twari turimo ariko byabaye ngombwa kubikemura turabikemura iyi mpumva ni radiyo y'umuntu radiyo ya sosiyete sivili ivugira ku murongo wa interineti David Himbara wabaye umujyanama wa Perezida Paul Kagame arahamya ko uyu muyobozi akubita abafasha be ba hafi hari abantu bemeza ko u Rwanda ruyobowe ku buryo bw'igitugu ku buryo hari abavuga ko iyo perezida atemeranyijwe n'abandi bakorana nayo kujya hafi hari ubwo abakubita nka David Himbara wabaye umujyanama we mu by'ubukungu arahamya ko yamwiboneye we ku giti cye akubita umwe mu bayobozi ni ubuhamya David Himbara yahaye radiyo itahuka kuri mikoro ya Serge Ndayizeye ubwo hari muri 2008 baraduhamagaye twese aba official senior public servants ati nimuze hari inama mu ofisi ya nyakubahwa perezida Kagame turagenda tujya mu ofisi ye turicara hashize nk'iminota ibiri baza mupende Kalisa Mupende n'undi mugabo witwa Museruka Captain Museruka barabahamagara baraza bati Kagame arababwira ngo ntibasobanure ahantu baguze amarido y'ofisi bamubwira aho bayigize ati sibyo murambeshya ati muragomba kumbwiza ukuri ati ni ukuri niho twabiguze noneho tureka nze mbereke agenda inyuma muri inyuma aho tutareba ashyira avuga mu cyombo ahamagara abasirikare mu cyombo hashize nk'iminota itanu haza nk'abasirikare batatu bafite imyaka bagiye gukina imyaka mu biti barabaryamisha Kagame aratangira arakubita arushye nabo abasirikare bakagenda bakubita hafi nk'isaha yose
bakubita barambaye bakubita aba bakajya nahagarika ati ni mumbwire noneho kuri mwayagize hehe bandamaze guhindura icyo bavuze mbere bati twayagize hanaha noneho abonye ko batari guhindure ati nimuhaguke ngiye kubafunga bahagurutse mupene bari bakubise noneho arandagwa yaragwa noneho njyewe ubwo ngubwo nari nashize ndira kuko nibwo bwa mbere nyine mbonye nk'ibyo ngibyo abandi bari bicaho bareba sinzi niba bari barabibonye mbere sindizi ariko njyewe rwose byarambabaje cyane noneho aguye njya gufata telefoni ngo duhamagare imodoka ibatware noneho buriya ashyira umunyafu ku itama ryanjye akicara nawe nutitonda ndagukubita uravuga kagame cyangwa abarigaride oye kagame nyakubahwa perezida wa repubulika asunika mbese intuza ngo ni ku itama akicara nicara ndakora simwebwe mwabaye kanada noneho nuko byagenze dusoreza amakuru yacu ku makuru avugirwa hanze y'u Rwanda mu Bwongereza aho urukiko rw'ikirenga rwemeje ko Boris Johnson yarenze ku mategeko ahagarika inteko ishinga amategeko urukiko rw'ikirenga mu Bwongereza rwemeje ko icyemezo cya minisitiri w'intebe Boris Johnson cyo guhagarika imirimo y'inteko ishinga amategeko kidakurikije amategeko mu ntangiriro z'ukwezi kwa cyenda Bwana Johnson yahagaritse inteko mu gihe cy'ibyumweru bitanu yavugaga ko ari ukugira ngo bihe umwanya ijambo ry'umwamikazi ngo Bwana Johnson atangaze gahunda nshya ya leta ye ariko abamunenga bavuga ko mu by'ukuri yari agamije gukumira abadepite ngo batagenzura gahunda ye yo gukura Ubwongereza mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi gahunda izwi ku izina rya Brexit urukiko rw'ikirenga rwavuze ko bitari byo ko inteko ibuzwa gukora inshingano zayo mu gihe hitegurwa ko Ubwongereza buva mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi bwiyunze tariki ya 31 ukwezi gutaha kwa cumi Bwana Johnson yavuze ko atemeranya n'uwo mwanzuro w'urukiko rw'ikirenga ariko yemeza ko azawubaha umucamanza Lady Hale yavuze ko icyo cyemezo cyafashwe n'abacamanza 11 bose b'urukiko rw'ikirenga nta n'umwe uvuyemo bemeje ko uku guhagarika inteko kuburijwemo kandi ko nta gaciro gufite umukuru w'inteko John Berko yakiriye neza icyemezo cy'urukiko avuga ko inteko igomba guterana bidatinze ari mpamvu guhera ejo kwa gatatu saa tatu n'igice z'amanywa isaha y'Ubwongereza imirimo yayo izakomezwa bisanzwe Jeremy Corbyn umukuru w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'ishyaka rya Labour yavuze ko ubu Bwana Johnson akwiye gukora igikwiye akegura ku butegetsi tuti mu radiyo urumuri rero hano dushyira amakuru yacu uyu munsi mukomeze mugerwe n'ibiganiro bya radiyo yanyu tuzanira ubutaha muramukeho nimuhorane Imana. Kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri radiyo urumuri amakuru ava impande enye z'isi yose amakuru acukumbuye amakuru yuzuye ubusesenguzi nta handi wayasanga uretse kuri radiyo urumuri.